Ben. Uramubonye umuvandimwe? Obama yangu buriye ayoboye ingabo none zimwumva neza ati biragaragara ko yishimye. Iki kirimo kuvugwa ubumwe mu kipe. Turagasake ngakarebara gapfuye karirutse. Ni kipe ya Arsenal. Nuko bafite impuza ndengo y'imyaka. Yabo muri rusange ni kipe ntoya. Iyo kipe nako bafite imyaka 24 imyaka 24 ni 26. Iki ahangaye kimuntu yavuga. Iyo kipe na muri Premier League. No good trusting a process. Trusting a process. Kuko process ya Arsenal biragaragara ko ishobora kuzatanga umusaruro. Biragaragara cyane abasore batowe aba bahungu batatu b'imbere ya Aubameyang nibo bumukira mu mugongo. Bazamufasha pe. Bazamufasha pe. Abahungu batatu bari mu mugongo we. Mutoza ntazahindura gusa. Ngo azana guhana ryo kuvumba urashaka ngo urumva. Ngo navumbuye ko ngo nande. Azabarekeruka. Mikel Arteta atangira shampiyona. Nicolas Pepe rumaze abira. Atangira shampiyona yavugaga ko afite abakinnyi hagati y'icyenda na barindwi badahari. Atubwira rero gutsindwa ntabwo nkwiriye gucibwa umutwe. Nuko Arsenal yageramo kwihangana kwa kundi kuvuga ngo reka dutegereze turebe se abo bakinnyi bo baje byagenda bite. Uyu munsi mu mikino ibiri yikurikiranya ya shampiyona. Iyo ahinduye ahindura nk'umukinnyi umwe cyangwa babiri. Ntibarenga abo ngabo. Ubundi wa muntu amakiraga imibare mibi yari Thomas Partey ameze neza. Na 1990. Buriya rero ntako bisa. Komaci ya mbere niyo yikinnye ya Norwich. Bakubwe muri foot, muri football, umuzamu na back four. Iyo bihari. Iyo bahari. Kongera imirongo itandatu. Bakamenyerana. Abandi bagenda bongeraho. Uyu munsi ni Aaron Ramsdale mu izamu. Ni Tomiyasu kandi buryo ni Thierry ni yego ni Magaheles na White bye muri mikino ibaye ibiri iyo defense ihagararanye imeze gutyo imbere yabo yari yagaruye Grand Zaka bigaragara ko Grand Zaka kirekawe wakwibuza kuba ari ahari ku ikipe ya Arsenal ariko ahari Grand Zaka banza ameze neza granite kongeraho Thomas Partey abandi basigaye bazashaka umwanya no gushaka umwanya no gushaka umwanya ubona ko ni Aubameyang na Odega hanyuma Bukayo Smith ro bakaje basaranganya umwanya na Nicolas Pepe kipe yabonetse Granit Xhaka nawe zasaranganya umwanya na Rokonga ibyo biroroshye na Ferto mutoza Arteta amaze gutsinda umukino leka bishima abafana insinzi ni yabo babanye natwe cyane mu bihe byari bikomeye aho twari tubakinnyi twarababonye ndetse ntago byabasabye kugira ngo bibasabe birenze kugira ngo ahantu bahatwika uyu munsi insinzi rero ni yabo twatangiye neza cyane twatangiye dutanga icyizere twatangiye turi mu mukino nibaza ko n'umwe mu mikino myiza tumaze gukina tukitwara neza cyane mu gice cya mbere maze kubona ndetse n'igice kabiri twakoze ibyo twagombaga gukora nishimiye gutsinda uyu mukino kandi nkutuye n'abafana nakunze uburyo twari mu mukino ndetse n'uburyo twitangaga cyane ariko nakunze n'uburyo twabonanaga cyane mu mukino ni ibintu byiza cyane mu by'ukuri bajanga gukora ibyo twavuganye imbere y'umukino babikoze mu buryo bwiza cyane sinzi icyo navuga ibi byose ni umupira w'amaguru iyo bimeze gutya wumva imbaraga wumva ko kwiriye kubura ahangaha ndetse rwose urumva n'urusaku rurahanga uko rumeze byari ibintu bigoye cyane kugira abakinnyi dusiga hanze kubera ko bose bakwiriye ko bari kumwe natwe ariko nibaza ko nk'igihe bazazira nabo bakinjira mu kibuga nabo bari kuba ari beza dukeneye ko buri umwe wese abana natwe niba ameze neza kubera ko tuzakenera bimwe wese n'ubundi nibaza ko kugeza ubu ngubu noneho hari uguhuza twari dukeneye hagati y'abakinnyi bakuru ndetse n'abakinnyi bato twayoboye umukino cyane uburyo twakoze akazi kacu uyu munsi wabonye uburyo uwitwa Granit Xhaka ndetse na Thomas Partey bagerageza kuyobora abandi bakinnyi abakinnyi bacu batoya ubona ko bagikeneye kumva kandi babishaka cyane bashyizemo imbaraga nyinshi Uri numutoza Arteta aratubwira ati ngiye wicyo nambona cyo nuko abakinnyi bacu bitwaye neza kandi abafana bakwiye iyi nsinzi bakwiye kuyibyina bakayumva bakayifiringa cyane hanyuma hamwe na Sato Rwanda